ubuzi b'amabandi muze abantu bafite abagabo babiri n'abagore babiri bafite ibyemezo maze rero iyo umwuka w'Imana wakamye mu bantu wa mwuka wo kureba no kugenzura urashira bagasigara bagendaga ijambo bagakunda ijambo kabona abantu bafite inzara n'inyota byo kuza kumva ijambo ugasanga umuhanuzi atangiye guhanura nturamenya ko yavangiwe ntago bizi nimba ari amarangamutima ye akijya mu mwuka wa Mama Charlene official tuguha ikaze aho uri hirya no hino hatandukanye mu mpande zose z'isi ndetse nawe uri hano mu Rwanda twizere kuguwe neza cyane turi mu mwanya mwiza rero w'ikiganiro Kera n'ubu mwakomeje gukunda mu bihe bitambutse kuva iki kiganiro cyatangira kuri urubuga rwa Mama Charlene official twizere ko wakoze subscribe kuri wowe utarayikora hanyuma rero tuguhaye ikaze ngendi Isa Noel Mama Charlene tuguhaye ikaze unasubiza abakunzi bawe urakoze cyane Imana iguhe umugisha ndasuhuza mwese mukurikiranye Mama Charlene official abari mu gihugu cy'u Rwanda ahantu hose muteraniye cyangwa aho mutuye aho mudukurikiranira ndabashuhuje mu izina rya Yesu kandi mbifuriza amahoro n'amahirwe iterambere ryo mu mwuka no mu mubiri kugubwa neza mwebwe n'imiryango yanyu ntibagiwe igihugu n'itorero ryacu hanyuma ndasuhuza abo mu bihugu by'abaturanyi ibihugu by'ababanyi mwese turabashuje mu izina rya Yesu aho mugenda mudukurikiranira aho mutuye naho mukorera turasuhuza ibihugu bitandukanye bya Afrika turasuhuza Amerika ya ruguru n'epfo turasuhuza abo muri Australia n'abo muri Europe turabashuhuje mwese turasuhuza abasilamu turasuhuza abagatulika turabasuhuje mwese abantu dusangiye Imana imwe amahoro y'Imana nabane namwe dukomeje gusuhuza abaganga kandi tubabwira ngo courage mukomere niko ibihe bimeze abaganga mufite akazi gakomeye kandi hamwe no kugakora neza nzi ko Imana izabagororera kandi ndasuhuza abantu bashinzwe umutekano namwe nimworohewe muri ibi bihe ariko nimuhumure Imana ikunda abantu bakora ibintu byiza Imana namwe ikomeze ibane namwe aho mucunga umutekano ikomeze kubana namwe kandi ikomeze kubaha umusada ngaho rero Imana yo mu ijuru ibaha umugisha by'umwihariko ariko ndasuhuza n'abantu mwese mukomeje gukora subscribe mukomeje kwandikaho hepfo kuri comment muduha inama n'ibitekerezo hanyuma nkasuhuza n'umukozi w'Imana nawe uri kumfasha uyu murimo namwe ndabashuhuje mu izina rya Yesu muri abaterankunga bakomeye kuri iyi channel ya Mama Charlene Imana ibaha umugisha cyane amen amen Mama Charlene uyu munsi rero tugiye kuganira n'abakunzi ba Mama Charlene official buru rubuga rwivuga butumwa musangaho amagambo meza bakomeza turaganira nanone mu kiganiro Kera n'ubu ariko tuzanye topic cyangwa se umutwe w'amagambo tugiye kuganira turaza kuganira uko noneho Imana bayakiraga mu rusengero bushize twabonye uburyo hagiye habaho ubwitange buryo kera bitangaga ugeranije n'ubu uyu munsi noneho tuze twitsa tuvuga noneho uburyo Imana bayakiraga mu rusengero Imana iravuze uburyo abantu bishimaga uburyo abantu bakorwagaho mu byerekeranye no gukorwaho cyane cyane mu rusengero mbere yuko twinjira kuri iyi topic turagira ngo ubanze uturagize Imana muri rusange tuze tuyinjiraho turagushimye nyaguhora ku ngoma Imana tugushimiye uyu munsi waduteguriye w'umugisha kandi w'umumaro umunsi wo kunguka no kwaguka umunsi wo kurushaho kumenya ubwami bwawe tuguhaye ikaze muri iki kiganiro ukiyobore ukorere buri wese ufite uruhare kugira ngo ibintu bigere kure ari twabavuga n'abaduteza amatwi umusada tutegereje iwawe uduha amagambo y'ubuhanga n'ubwenge izina ryawe ryamamarire muri twe kandi ugeze amagambo yawe ku bantu bose bagushaka twebwe rero nabo turi kubwira turakwinginze ngo dufashe aya magambo agere kure kuruta uko twabitekereza nuko twabivuze kandi turakwinginze ngo aya magambo azana ubushyashya bw'umwuka wera udushyigikire rero ube hagati yacu kandi ndagushimye ko udushyigikiye mu izina rya Yesu Kristo amen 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 tugiye kuganira rero iyo topic ivuga ku kuntu Imana
yakirwaga mu rusengero, abanyetorero, abakristo bati umva Uwiteka aravuze. Cyo kintu tugiye kugarukaho tunabigereranye n'ubu ngubu, ese uko bihagaze ubu ngubu bimeze bite? Dawidi niwe yigeze kuvuga, aravuga ngo njya nibuka Uwiteka, nibuka uhoraho nkahagarika umutima. Ni ukuvuga ko atitirira cyangwa se ahindira umushyitsi imbere y'intebe y'Imana. Nicyo tugiye kugarukaho rero, twibukiranye ahakera tuhagereranye naho ubu ngubu. Tuguhaye ikaze. Mbere yuko nsobanura nkatanga igisubizo umbajije, tubanze turebe mu byahishuwe ibice 2 umurongo wa 5, hanyuma banza uhadusomere twumve icyo Bibiliya ivuga. Bibiliya iravuga ngo nuko ibuka aho wavuye ukagwa, wihane ukora imirimo. Nuko ibuka aho wavuye ukagwa, wihane ukora imirimo nk'iya mbere. Kuko nutabikora nzaza aho uri. Nkuri igitereko cy'itabaza cyawe ahacyo nutihana. Ego, Imana niguha umugisha. Amen. Ibuka aho wavuye ukagwa. Turi mu kiganiro cyitwa Kera n'ubu, twagiye tuvuga ku bintu bitandukanye, dukomeje kuvuga ibindi. Warumbajije ngo Imana kera iyo yavugaga yakirwaga gute mu iteraniro, hanyuma tubigereranye n'ubu. Yakirwaga gute? Yego, ndashaka kuvuga nko mu byiciro 3 Imana yavugaga ibwira abantu bayo. Hari uburyo bw'ubuhanuzi, umuntu yavugaga mu ndimi. Hari mu buryo umuntu yazanaga ubutumwa. Hakaba no mu buryo bw'ijambo ry'Imana. Ndumva ari aho hantu ushaka tuvuge muri ibyo byiciro uko 3 ari. Haza n'amandiko. Ni gute abantu bakiraga abo izo ntumwa uko ari 3? Babifataga gute? Babyishimiraga gute? Tubihuze n'ubu. Mbibutse ko Kera n'ubu yacu ikintu tugamije gusubira ku isoko. Ibuka aho wavuye ukagwa. Ari abo yatumaga bibuke, ari nabo yatumwagaho. Reka mpere ku buhanuzi. Kera ukuntu byagendaga, nubwo ntari uwa kera, ariko nanjye mfite ha kera hanjye. Hari uwo mbwira ngo natangiye gusenga muri 2002, mbatizwa muri 2003, uri uwa zamani. Akumva ndi uwa kera bitewe naho yakirijwe. Ariko byaba kera n'ibyavuba, buri wese agera kera ye. Ariko noneho hari ukuntu kera, reka mpere nko ku buhanuzi, ku bahanuzi bahanura bavuga mu ndimi. Kera iyo muhanuzi babonaga atangiye kujya mu mwuka, agiye guhanura, ikintu abantu bakoraga n'iki? Bubikaga umutwe, bagasengera mu mutima, bakagira kwishima, bakavuga ngo Imana iraje. Buri wese akishima, avuga ati giye kuvuga iki we? Kandi iby'Imana yavugaga byose, yaba bigaya, yaba ari abishima, yaba ari inama, buri wese yumvaga anejejwe n'ikintu giturutse mu kanwa k'Imana. Kandi mureke mbabwire, ubundi ikintu cyose kivuzwe nayo gipfa kuba ariyo, gipfa kuba kivuye ku Mana. Burya nta kintu kibi kiyivaho, kuko n'ibyo twite bibi ku Mana biba bifite icyo bimaze. Ubwo rero uwo muhanuzi yaba arimo guhanura, bamwe bakaba barimo baramusengera, imbaraga n'amavuta Mana, uyu muntu ntavangirwe, komeza umwuzuze, bagasengera mu mutima, bakamera nk'abantu koko bategereje Imana. Nayo rero bitewe n'ukuntu babaga bayakiriye, nayo yazi kivuga koko, kuko iri mu bwoko bwayo, ije mu bwoko bwayo. Abantu bakishima, bakumva mu buhanuzi, bahombetse amaso, bari kwishima mu mitima. Buri wese avuga ati rambwira iki, buri wese avuga ngo iratubwira iki. Umuyobozi afite kwishima, ati giye kuvuga iki, bwira aba bantu nyoboye. Abakirisitu Imana igiye kuvuga iki, ukabona bose bararambaraye, bari mu mwanya umwe. Ariko bihuje n'ubu ntarajya ku bandi. Ubu ngubu yabumvise umuhanuzi aratangiye, ni ukuri ntiwamenya ko ari n'Imana bagiye kwakira.
gute rero usanga uri muri telefone ayigumamo agacati ariko byarambabaje nabibonye ahantu kugeza ubwo numva mbabaye bingera ahantu ngiye kwigisha ndahaguruka inti murakabije ni gute kandi iyo umuntu atuboye ndabimenya njye uwo muntu ni Imana yari imuvugiyemo uwo muntu arahaguruka yuzura umwuka arimo arahanura mbona abapasiteri ku ruhimbi bibereye muri telefone imihigo y'uturere mureke mbabwire uko musuzugura Imana niko izabasuzugura kandi uko muyakirije kubasura niko izabafata namwe muje kuyishaka urababona barimo bacatinga bibera muri telefone raporo y'amaturo iyo kuturere ngewe ni nkaho numvise ijwi rimbwira ngo reba ndareba kuko nari ntarigisha ngiye kubona mbona abantu abandi basohotse biruka umwe agatelefone gasonye urabizi ko abantu bahumirije basenga nibwo bamwe bababonye umwanya wo gusohoka nibwo babonye umwanya wo kuryongora kandi sibyo biranivangirwa wamaze kwigisha agahita nawe yaceremba mbona umuntu asohotse yiruka kuri telefone Imana iri kuvuga nawe baramuhamagaye arasohotse abisikana n'ijwi ry'Imana noneho nkajya kubona nkabona abandi barimo kongorera pasiteri bwa buntu bakora mu materaniro none ndavuga ibi bintu ni ibiki iyi ni Imana cyangwa siyo ese nimba ariyo ni gute Imana reka nkubwire iyo umuntu agiye kubonana n'umuyobozi ukomeye agenda yabyambariye kandi uba ufite amatsiko yo kuvuga ngo nkeneye kumva igisubizo ari bume n'ahantu nyakubahwa yakandagije ikirenge ukagira Imana akakwakira mu bantu bari bubaze ikibazo uko biri kose buryo uhava byakemutse kuko aho nyakubahwa yageze uti cyamumpa nanjye we bakashyira ku rutonde rwo kubonana nawe nimba ari ibyawe bariye barahita bibwiriza apfa kuba wakigejeje kwa nyakubahwa kandi abantu bose babibonye ko wagezeyo uba washubijwe iby'ubu rero birababaje biteye agahinda naravuze nti ibintu bimbabaza bikangera ku igufwa Imana yibifata gute umuhanuzi arahanuye ni mwumva uko Uwiteka Imana ivuga n'Uwiteka kandi burya na gitifu yamaze kugera mu nama y'abaturage telefone zivaho nicyo kinyabupfura kandi zivo zihereye kuba mwungirije yego zihereye kuba mwungirije kugira ngo bumve ijambo mukuru avuga kandi buri wese afite ahantu abereye mukuru ariko ibaza Uwiteka Imana ya Isiraheli igiye kuvugana natwe bamwe abandi ukabona bakanuye amaso ukabona umuntu ari kureba umuhanuzi yavuga mu ndimi akamera nkaho ari ibintu bishyashya abonye ugasanga abandi bari kongorerana kandi ngo umuhanuzi ari guhanura ugasanga abandi ku ruhimbi bari kuryana inzara ugasanga abandi bibereye kuri taji ugasanga abandi barasohoka abandi bakubita ibyugi binjira hakabaho desordre hakabaho akavuyo iyo ngeze hano njya mbwira abantu ngo isengero nizikomeze zikingwe biga ikinyabupfura n'uburere imbere y'Imana baha agaciro inzu y'Imana baha agaciro Imana uri kumva kuko njya mbabwira ngo insengero iyo zifunzwe tuzira byinshi nibazegekaho tujye twumva ko ari Imana yakinze nta mwana w'umuntu wakinze isengero hanyuma bidutere kwibaza ku minsi yacu itambutse hanyuma rero ibyo ni ubupfura hari abandi rero ngewe kera nigeze mpanura kandi shimiye Imana ko ibyo nahanuye byasohoye amaso yanjye yarabirete kera Imana yankoreshaga mu buhanuzi mu bundi buryo ariko biri kunkoresha mu bundi buryo nahanuraga mvuga mu ndimi ubu ndimo guhanura mu ijambo kera nigeze mpanura Imana inkoreyemo kandi barabizi ko ntari umutubuzi mu batubuzi batunze barabizi ko ntatubura ariko nkagira ibyago ariko njye simbyita ibyago byo guhanura ibikomeye Mekaya mushiki wa Mekaya ariko bivuye ku Uwiteka maze ntangiye guhanura umupasiteri araza ankubita Inshyi mu bitugu yarazinkubise ntago mbeshya si ku karubanda se nitubiziranyeho
akageza ngo ceceka twumvise ceceka inshyi mu bitugu. Ubwo byari ukubera iki? Amateraniro yabaga nkaho asoje wabatindije. Abantu bafite inkovu z'ibyaha mu mitima, abantu bafite ibibyimba by'ibyaha mu mitima, ntago bashaka yuko hari umuhanuzi uhanura ibyabo. Kereka uje ukavuga ngo mbonye uri pasiteri kugiza umushumba, mbonye uri umushumba iguhaye akarere, mbonye abantu bakubarariye, Imana iguhaye imodoka mwana wanjye ntuzongera kugenza ibirenge, ni nk'abo bashakaga. Ankubita ishyi mu bitugu ngo ceceka twumvise. Ibaze sha abantu bacecekesha Imana. Cyakora ndayishimiye ko namwe iri kubitura. Bakoze ibintu iyo nza kuba ndi umwana, Imana ari kuntuma nkayibwira ntago nshobora kuzongera kuvuga. Ni ibintu watumye banga. Noneho nibuka ikindi gihe. Nibuka ikindi Imana ko yagukubitishije. Gihorere. Nibuka ikindi gihe nahanuye, umuntu arambwira ngo wuhanura umwanya munini. Ariko ngewe ndibaza ngo uhanura umwanya munini. Nimba atari ibyo nihimbiye, nimba ari Imana yanyuzemo, cyakora umuntu naramubwiye nti rero nimba mpanura umwanya munini nkuko mubarira iminota baririmbye, mukabarira iminota abashima, mukabarira iminota irifungura ijambo nirirambuye, hanyuma n'Imana mujya muyishyiriraho amasaha n'iminota igomba kuzajya ivuga kuko ikosa si iryanjye. Kuko buryo umuntu avugijwamo n'Imana ntago yibwira ngo rekeraho ndi kubakerereza. Niyo mpamvu burya turi mu myiturano, Imana yagiye ibika amahano n'amarorerwa twagiye dukorera mu materaniro iratwitura. Niyo mpamvu burya ntitukarenganya abantu, ibintu byose bifite aho bituruka. Muri make birababaje, ugasanga umuhanuzi atangiye guhanura, nturamenya ko yavangiwe, ntago bizi nimba ari amarangamutima ye, akijya mu mwuka. Ni mumwegere sha, mwegere, nagiye mbibona, mwegere hanyuma umuzimye. Ugasanga umuhanuzi bamutereyemo indirimbo, nyamara muri inkunguzi nimbabwira ngo ni mwebwe mutumye agapfukamunwa katugumaho, nimuze twicare twikirukana, ahubwo nitwibaze impamvu agapfukamunwa kaje mu rusengero. Agahita azamuriramo agakorasi, genda uzamure ya. Ariko hari umuntu nakunze umunsi umwe, Imana imuha umugisha ahantu hari muri icyo gihugu ahari. Hari igihe nahanuye nari naragowe, ndashimira Imana yanguye w'imizigo we. Oya reka mpanure muri ubu buryo. Icyo gihe narahanuye, babwira umwigisha baturiya mugore ni umurwayi. Sibyo? Kuko nari ntangiye guhanura, umwigisha agiye kwigisha atarigisha. Wenda ngo bavuge ngo navangiye umwigisha. Nimba hari ikintu Imana yampaye n'ubwenge bwo gushyira ibintu mu mwanya wabyo, n'impano Imana yampaye n'ubwenge bwo kuzikoresha. Imana rero, umwuka w'Imana araza muri nge ngo mpanure, kandi bimfata umwigisha agiye kubwiriza, baramwongorera baturiya ni umurwayi wacu, niko yabaye, komeza. Uzi ikintu cyabaye? Kandi abo bantu nkawe baracyari no mu nsengero, bihangana ahubwo abagihondagurwa nkuko nahondagurwa, niko yabaye. Uriya ni umusazi dutunze. Kandi usanga uwo muntu yaba yaranakubiswe mu rusengero, ariko Imana ari iri kuvugisha cyane. Wabyihoreye ariko iba yaraduhondaguye, kumuvugiramo bakaripinga. Kuko buryo ushatse kuba umuhanuzi mwiza abantu bemera, wahanura unaparitse imodoka cyangwa ufite akantu. Icyo gihe ngewe narahondaguwe cyane. Icyo gihe babwira umwigisha baturiya ni umurwayi wacu, niko tumutunze, ikomereze wigisha. Ariko hariho umuntu wari uri kubyuma, ukunda Imana kandi azi ko Imana iri muri nge. Naje kubimenya nyuma, afata izi mikoro, haleluya, afata mikoro azikuramo umwuka. Hanyuma umwigisha yajya kwigisha, yakoraho agahonda kumva ntiririmo. Umuyobozi atuma rero kuba ari kubyuma ati nimubabwire ariko ibyuma byabaye iki. Uwo muntu aramuhindukira aramubwira ngo genda ubabwire ngo ni Imana yabifunze. Imana ibwira ubwoko bwayo. Ariko urumva uwo muntu urumva atarakoreye Imana, uwo muntu wari uri kubyuma, uzi ubwo umurimo yakoreye Imana izamuheza agera aho azajya hose. Hanyuma nyine ndahanura, n'urwo rugamba nabagaho. Hanyuma nkavuga ngo umuhanuzi atangiye guhanura. Hari abadiyakoni rero nabo baterekwa, batanarota, batumva ijwi. Pasiteri aragushutse ngo genda umuzimye. Nyamuneka ntago ari we muzimije, ni Imana imurimo. Ese mbere yo kumuzimya wabanya shitani yamuvugiyemo, wenda ngo uvuge ngo ucecekesheje abazimu.
mbere yo kumuzimya wabonye ari amarangamutima umuntu atangiye guhanura muzamuye imiziki nyamara Imana yaradukondaguye nuko tutemera Imana iri kutwitura izi isengero twinjiragamo yari yaramaze kubona ko atariyo twazaga gushaka kuko iyo tuba tuyishaka tuba twarayibonye ariko umva ubu rero ukuntu Imana yakirwa muri iyi minsi biteye agahinda umuhanuzi arahaguruka guhanura ati nimumwegere mu muzimyi umuhanuzi yahaguruka guhanura ati nimukubitemo imiziki umuhanuzi arahaguruka guhanura bakamukubita ishyara ahantu korona itaraza hari umuntu babikoreye mu iteraniro baramuzimya mpita nibuka intidore kera hanje nanjye nuko bangiraga baramucecekesha abantu bigize abanyamwuka bigize abanagiwa reka mbabwire mwacecekesheje Imana mwayikubise ku munwa mwarayubahutse ndashaka kubwira abantu ngo nibaze twicuze banayikamera Imana barayirikodinga bakanayikamera aha urakoze cyane ibintu nabonye nagashya hari aho umuhanuzi yagahanuye mukajya muri kodinga hari umuntu wenda ushobora kurikodinga agira ngo abibike ntago bose bari kodinga ari babi agira ngo abibike najya gucogora ajye yumva icyo Uwiteka yavuganye nabo nubwo atari byo ntabishyigikiye hari aho umuntu yari kodinze umuhanuzi yamara kuri kodinga akabyoherereza abantu ibyo bintu si iterambere ni ubupfu twapfuye duhagaze Bibiliya iravuga ngo turi intumbi ariko Imana idutabare tumenye ubutumbi bwacu twihane twifuze kuba abantu bazima ari naho havuye umwuka mubi wo kugenda abantu banga abahanuzi hari ubuhanuzi bwigeze buba abantu umugabo ahetse umugore ahetse umugabo amuhetse mu mugongo ariko muhanurira ntubona umuntu wakwirakwije iriya video abantu muzabibivume mubi bicamuke mugira amazina y'ibikenya uvuga uti sinasambanye uvuga uti sindi umurozi uvuga uti ntasharingira muzirutwa tuntu naho ryabara makosa uri kumva mureke mbabwire hari aho umuhanuzi yagahanuye mukamufotora mukabyereka isi hari aho umuhanuzi yagahanuye ukarikodinga ukajya kumvisha abantu hari aho umuntu yagahanuye ibintu by'amabanga ukajya kumena amabanga uzi ibintu bankoreye uzi ko mu bintu byazanye umwuka mubi mu ntambara nagiye ngira hagati yanjye n'umugabo nagiye nzira abahanuzi b'injashwa ibintu Imana ivugiye aho biba ari iby'abahari hari n'igihe Imana ijya kuvuga igasinziriza inzimuzi ikabahengera basinziriye inzimuzi zigasinzira Imana ikururuka ikavuga amagambo y'amabanga uri kumva nimba umuntu arimo guhanura ukabona sinabyo kuko n'ubundi bintu by'Imana ibipfu by'ibibwirizwa n'iby'Imana idukirisha ukabona umuntu arakameye agakamera ibintu by'ubuhanuzi biriya bintu biba ari ibintu by'ubupfu kubaswa no ku bantu batumva Imana batanayizera n'ubuswa kuri bo ni ibintu byabo hanyuma ukabifotora ukabijyana ku karubanda ukabifotora ngo umugore yahetse umugabo ukabijyana ku karubanda niyo mpamvu muzitwa ibikenya mwitwe ibicamuke mwitwe inzererezi muzize utuntu nk'utwo kuko hari ifoto ndeba nkavuga iki gikenya cyayifotoye ni icyahe kuko uba ufite izina ribi kuko ni ifoto iteye isoni mu banyamahanga ngewe reka nkubwire umunsi umwe ni kera nari mfite n'uturo duke nagiye mu cyumba ngiye kwigisha nkubwire ukuntu ushobora kubigira ubuswa kandi ari ibyo Uwiteka njya mu cyumba kwigisha hanyuma ngiye mu cyumba umuhanuzi w'umusore ufite imbaraga z'Imana ariko arururuka arahanura ahanuye rero Imana ishyira mu mugongo ariko ndabyanga ngenge mu mugongo w'umuntu mbese yarambatuje umujinya uranyica mu mutima ndababara numva ijwi rimbwira ngo cecekase ni nkayambwiye tuza se w'impingira umukozi arampeka ariko burya se we wari umpetse Imana irambwira ngo dore ndaguhetse hari ibitero biri imbere yawe ariko mwana wanjye
yaguhetse sinari ndi mu mugongo w'uwo musore iyo hagira inkozi y'amabise ifotora iyo foto ikajya hanze ntibari kugira ngo ni ubugoryi kandi si ubugoryi kubera iki narabyanze akajya mpeka yarambatuje nari mfite ibiro bikeya akajya mpeka nkabyanga nkumvijwe ngo emerasi cyabadatawe mbese numva ko ari Imana kandi ibintu Imana yambwiye uwo munsi amaso yanjye yagize gute kandi yaguhekaga uri umubyeyi nari umubyeyi kandi wari umusore ni umusore mugufi ureshya atyo ariko wuzuye umwuka n'imbaraga z'Imana nkiva aho ngaho niho nahise mbona ibintu byose yampanuriye turaho nahuye n'akaga gakomeye ariko yo kabyara nk'uko yampetse uwo munsi nabaye ku mugongo w'Imana niyo mpamvu ntigeze mvaho abantu rero barakabije urumva ntabwo ibintu by'Imana hari aho wakabonye kuri YouTube ukumva umuntu ari guhanura bakabishyira kuri YouTube biriya bintu ni ubupfu hari ibikwiye kuhajya hari n'ibikwiye kutajyayo ukumva umuntu umva sinahakana ko bose batatumwe ariko hari ibintu bidakwiye umuntu bagafotora umuhanuzi bagafotora iki muri make uburyo Imana yakirwamo muri iyi minsi ntabwo ari byo have rero uvuge ngo iragutumye uze muri biruti Imana yantumye arahita areba urukweto wambaye erega ibintu mvuga narabyirebeye narazungurutse mama Charlene nazungurutse imidugudu n'amaparuwasi amakorari abadiyakoni abayobozi narigishije intara n'imidugudu nabonye byinshi nigeze mbona umwana Imana yatumye aza yambaye bodaboda ku mudugudu ahanini agiye kubwiriza aza yambaye bodaboda ibikweto bisa nabi nahise ninyabya mu gikari saba amazi ndazimwogereza yongera amafaranga nari kumugurira izindi bakajya bamureba gutya ndeba Imana yagutumye kandi wareba n'abamunegura ugasanga nabo nuko ariko Imana ntica muri congo ntabwo Imana ica mu bizungerezi ntabwo Imana ica mu mabogari ntabwo Imana ica mu note ntabwo Imana ica mu bafite igihagararo Imana ica no mu muntu ufite umwate nuko imyati itakiba muri uru Rwanda Imana ica no mu muntu kera abantu barwaraga amavunja yabavugiragamo bagahanura uzuko bamubwiye umuntu baramubwiye ngo iby'Imana ikubwiye ubiduhe tuzabyivugira mbega gasuzuguro kabiwe rero shaho hari igihe umuntu undya naho waba urinde nkumva sinaripfana ndabwira uwo muntu w'umuyobozi ndamubwira nti ni gute Imana ishobora gutuma umuntu mukamusubizayo ngo muzabimuvugira kuki Imana atari wo mwebwe yanyuzemo biriya bintu mukoze ni amakosa ariko buriya we yari amazurwe amaze kwigendera uravuga ngo Imana yagutumye bagashyiramo logique byagenze gute bandika bigenda gute bandika hanyuma hakurikiraho iki bandika ubu najya bwanyu nibwo bwatumye insengero zifungwa ububingwa bwanyu nibwo bwatumye hazamo metero mureke mbabwire bene da Imana ifite umubabaro kandi yababaye kera utagira ngo ni ubu gusa umubabaro wo mu myaka itambutse niwo turi kuzira Imana yari itegereje iravuga ngo isengero n'ububari byose bifungirwe rimwe byose ni kimwe kuko yamaze kubona ko umubano wacu n'Imana udahari dufite ibindi bitugenza muri aka gahe twicaye insengero zikinzwe cyangwa insengero twinjiramo ku mubare nimuze twibaze icyo turimo turazira uri kumva kuvuga ngo ujyanye ubutumwa ahantu zana icyemezo ese ubundi mbabazi icyemezo cy'uko Imana yatumye umuntu buragisa gite uri kumva zana rekomandasiyo usengera he ubuzi indaya zifite ibyemezo muza abagabo bateye inda bafite ibyemezo muza abahanuzi bafite ibyemezo b'abatubuzi b'amabandi muza abantu bafite abagabo babiri n'abagore babiri bafite ibyemezo maze rero iyo umwuka w'Imana wakamye mu bantu wa mwuka wo kureba no kugenzura urashira bagasigara bagenzuza ibyemezo Imana idutabare ariko Imana kera bavugaga bati Imana irantumye umva bateranyaga abantu bakicara bakumva icyo Imana ivugana n'umuntu ariko ubu nuko murebera mu bubingwa n'ubukoboyi byanaba ngombwa ngo subirayo uzagenda ubanza ubisengere
uburyo bw'ijambo ry'Imana. Kera abantu bakundaga ijambo, bagakunda ijambo, kabona abantu bafite inzara n'inyota byo kuza kumva ijambo, ariko birababaje ko ijambo rishobora gutangira umwigisha arimo ugasanga abandi bakoze. Hari ubutsinda abantu bagira ku nsengero, ubutsiko bumeze nk'imifungo y'ibijumba y'ijana, ugasanga urubyiruko bamwe bafite ubutsiko aho hepfo, ugasanga abadiyakone bafite ubutsiko, ijambo rigatangira rikarinda rirangira bakiri muri bwa butsiko bwabo bumeze nk'imifungo y'ibijumba y'ijana. Ubutsiko bw'abazimu, ubutsiko bw'abadayimoni, kuko umuntu ikintu kigusohora mu iteraniro, ijambo rigatangira wasohotse rikarangira wasohotse, usibye shitani nta mana igikora. Kandi byavugiwe aho birareba diyakoni wasohotse, kandi iyo basohotse burya iyo basanze basanga mu buzimu. Ariko se noneho uramushyitsi batumiye yaturutse hera, ariko noneho abantu basigaye baturarikira ni ikibazo. Ariko abonye umuyobozi ibintu yakoze, korari iriya yayihaye indirimbo ebyiri, hanyuma iriya bamuhaye indirimbo imwe. Ariko se ubundi we ntuza ngo bamuhaye imitasiyo, ariko uriya mukobwa noneho yaje yambaye ibikida, ubujajwa n'ubusutwa, ugasanga nibwo barimo inyuma y'isengero, ijambo ntibakirikunda. Ariko nibakubitemo umuziki, bakubitemo umuziki, bose barahururama isosi, bose barahurura, ubundi bakubita umuziki, ijambo nirizamo basohoke. Abona abazimu. Hari n'ukuntu ubona mu myaka yo hambere cyangwa se kera, iyo ijambo ryajyagamo nta n'inyoni wumvaga itanga, nta muntu usohoka. Ariko ubu ngubu nta muntu winjira. Njyewe rero Imana yampaye akazi gakomeye, ngenzura amateraniro nk'aho ndi polisi yo muri iryo teraniro. N'ahantu ngeze domba ndi gucunga usohotse gatanu, nkahita nandika n'isaha yasohokeye. Bafite agenda hano maze kugira nka zingahe, nkandika isaha yasohokeye niyo yagarukiyeho mu baririmbyi, nkabara umubare w'abaririmbyi basohotse, kuko abantu bafite imyuka mibi iteye ubwoba. Hanyuma kuganira ku ruhimbi nkabara baganiriye, hanyuma najya gutangira nkababwira ibyo ngiye kubabwira si ibyo neretswe, nibyo nirebeye. Ini nkaha muri korari mwasohotse muri abantu 8, mwese koko mwashakaga kujya kuri toilette, mwabaye mute? Noneho hari umupasiteri rimwe ahantu nagiye mu gitende nako, mama Charlene mumukundira iki kandi ababwira nabi? Ati turamukunda ahubwo azagaruke. Ntabwo ari ukubabwira nabi, ngo kubana kwabo kweza barahugurana. Nkongera inti niko nkawe zirashuru wasohotse, kandi nabaga nabibaze. Iyo ngiye mu mudugudu kwigisha, nabaga meze nk'uhafite akazi koko, kandi nkahava maze kugakora. Nagera kuri ba nyakubahwa nyene nkababwira mu binyabupfura no mu bwenge bwinshi, ku buryo bigaye ariko ntabateje abakirisitu. Ijambo ry'Imana ugasanga ngo haje umwigisha, n'uwasohokaga ntiyongere gusohoka, ngo uwo n'uwo bemera, ngo afite amavuta. Ngewe narumiwe nigeze njya hano mu iteraniro hano mu giturage, abantu barahurura n'abadakijijwe baraza, n'abaguye baraza ngo baje kureba mama Charlene, n'abakirisitu batagiterana. Ndangije Imana irambwira ngo nuhaguruka ubabaze ngo mama Charlene niwe uzana Imana ntihoraha. Ndangije ndavuga inti muri aho, inti nabaje kureba mama Charlene, ndababwira inti mama Charlene koko niwe utwaye Imana kurusha iyo pasiteri afite. Mama Charlene afite Imana irutiye abavuga butumwa baza kubabwiriza. Imana ibashake mu mibyizi no muri weekend babure. Imana ibashaka abadiyakoni, ngo n'abadiyakoni bari barahacitse. Mama Charlene naza muhurure, ari Imana na mama Charlene uwo mwemera mugomba guhururira n'indi. Cyokora harimo abanyaturiye, bati tubabarire burya ninjye wabwiraga sinari nkiza hano. Ibyo bintu ntago ari byo. Ubundi umuntu ukunda ijambo ntago arobanura. Ushobora kurobanura ibitagufashije, ariko ntushaka kureka guterana ngo kuko ntuza ataje. Uburyo ijambo ryakirwamo nabyo biteye umubabaro, biteye agahinda. Hari aho umuntu yakubari iminota ngo ukoreshe 15, ukoreshe 15. Wenda ngewe aho naringeze nta umbarira iminota, kuko nge no kumbarira iminota nuko uhagira inkoko umbarira iminota. Hanyuma ijambo nateguye ry'iminota 40 ndigire 20 ngo kugira ngo useke, ntibiba. No mu butumwa mfite
buvuga ngo kuki batangira basoza bamenye isaha isoza amateraniro ntibamenye itangiza amateraniro nabuhawe Imana yambwiye ngo nundi munsi uzongera kumvugira ibintu nabi kubera iminota n'amasaha baguhaye tuzabonana ujye ubwiriza ureba muri agenda ntukarebe mu isaha aribwo yambwiraga ngo ujye umbariza izo ntashima ngo kuki baza bakererewe bagashaka gutaha kare irambwira ngo ujye ubambariza ngo ikintu babonye badatinze ni iki umuntu ajya kubona perime atatinze none si iyo watinze winuba kuri polisi umuntu ajya kubona diplome atarushye none si iyo warushye wirata kuri diregiteri umuntu ajya kubyara atavunitse impurugero irambwira ngo ujye ubambariza ngo iyo muhagaze Nyabugogo muteze imodoka muri ku murongo izuba iyo riri kubica hari aho muhamagara ngo nimuza n'imitaka hari imitaka y'abahagaze barindira imodoka iba Nyabugogo hari intebe z'abakecuru zihaba hari intebe z'abatwite zihari hari intebe z'abarwayi sereri zihari ntibicara bakarindira imodoka wanagendeka kubirindurira hariya ariko mu nsengero ntibashaka kuhatinda kera n'ubu simvuga rero ngewe nshikagurika mvuga nitonze ibyo aho najyaga nti wenda mutahe saa 9 mwebwe muje none hangiye maze iminsi 3 ntari kumwe n'abana banjye uri bunkange ngo ndagutahishije saa 8 se abana banjye maze iminsi 3 batandeba bo ntibahoze hanyuma se nagutindije niretse abantu ntibagikunda ijambo ry'Imana kera n'ubu abantu ntibagishaka ijambo kera n'ubu yego birababaje cyane ariko abantu nimuze dusubire ku isoko navuze abahanuzi n'abahanurirwa ariko noneho ndavuga nk'abahanuzi ba kera umuhanuzi yarahanuraga ariko agahanura ibiturutse mu ijuru ariko umuntu aragera ahantu abantu batari buduhanurire tu wa muntu nawe akabakubita ijisho ati nimva mu ntabahanuriye baravuga yuko ntahanura akabari kabakabye akabatuburira nta muntu ni nk'ibyo byose umwigisha nawe yajyaga kwigisha avuga ati ndashaka Mana umpa ijambo ariko umuntu agera mu iteraniro agakubita umubare ataba abantu rero nzanye ryihanisha nabasubiza inyuma kandi nabasanze mu mavuta amavuta ya hehe ko ari umuriro w'amashara akabazanya ijambo ngo ryo kuba arahantu najyaga njya bakambwa ngo guzajya wigisha mbere ahandi nguri bwigishe nyuma kubera ko mvuga ibintu bikomeye nuko ngo ni wigisha mbere inyuma urahita ubisukamo amazi ndabisenya gute ijambo turihabwa n'Imana hari naho nagiye kwigisha Imana irambwira ngo hano ugende gakeya ni mu migondoro yanjye narasetse ndavuga Imana irabizi ko ngera speed irambwira ngo hano ugende gakeya aha ni mu migondoro yanjye ubwo ikintu yabaga imbwiye haleluya abantu bajye bayoborwa n'umwuka yari imbwiye ngo aha harimo abakijijwe vuba bataramenya ibyo ari byo ubigishe gake ubakubitiza za rugonde hene ntabwo bya bibando byawe ubwo niko yambwiraga kuko ndi mihini n'Imana yampaye ubwo rero abo ngabo no kwigisha mvuga mama bakizwa gutya mama ntago mbahondagura nk'abandi hari ahandi nageraga ikambwira ngo kubita kumva harimo abadiyakoni babasambanye bananira mbese nkumva umuntu ari inyuma bambwirire ku buryo uvuga ijambo rimeze nk'urubando ugakubita hari uwambwira turaduhuragura izo bazita inyigisho z'inyundo ni nziza mu gihe cyazo uri kumva mbese Imana ikaguha ibyo uvuga aho ugeze ariko udashyize abantu bahembutse yoba kanankunda kubi abanyaga ni nka bamwe bangaga Yesu burya bamuhoraga ubusa ariko nkavuge ntaho bazongera kuntumira wa Mana we nyamara nkahava ntanze perezida wa korari uwa groupe duhe nimero uzaza uyu munsi kubera ko wavuze ijambo mu gihe cyaryo ijambo ry'ubwenge rishobora gukora mu gihe cy'ubuswa cyangwa ijambo ry'ubuswa rikakora mu gihe cy'ubwenge niyo mpamvu umuntu aba akwiye kugendana n'igihe Imana imushakiyemo Imana iduhe kera hacu
Amen. Salomo niwe wavuze ngo ijambo rivugiwe igihe cyanyacyo ngo ni nk'amatunda y'izahabu ku mbehe y'ifeza. Yego. Hanyuma rero Imana idusubize ibihe byacu bya kera nk'uko twasomye ijambo ngo ibuka aho wavuye ukagwa. Yego. Tugana ku musozo n'iki wenda wabwira abari badukurikiye unabasengera muri rusange? Abantu ikintu nabwira badukurikiye icyambere ni ukumva ibi bintu kandi bikanabahindura, kuko Imana iri kubivuga kugira ngo bahinduke. Ikindi shaka kubwira abantu ni uko abigisha bigishaga kugira ngo abantu bakizwe. Yego. Kandi n'abandi bumvaga ijambo ry'Imana kugira ngo bakire. Hanyuma rero birababaje muri iyi minsi aho umuntu ashaka gukizwa agapfukama ariko yashaka ko yaturira akamubura. Birababaje kandi muri iyi minsi aho abantu bumva ijambo ry'Imana bakarikoda umuntu bakakora rikodi yijya avuga kugira ngo bumve irimucika bazaba ari ryo bajyana. Nagira ngo mbwire abantu ngo nitwifuze kera hacu, abahanuzi bahanure nka kera, abahanurirwa bimere nka kera. Ikindi, umwuka wo kuzimya abahanuzi wakuruye umuvumo ukomeye. Ndifuza ko abantu dusa n'ibyo twubatse twashenye nako. Birababaje, biteye agahinda kuba abantu b'abayobozi mwaragiye murwanyiriza abahanuzi mu nsengero mukabazimya, mwarangiza mukabatumira iwanyu mu ngo kugira ngo usenye umuhanuzi umuzimye, umukubite ku munwa ngo ntawe mushaka, abahanuzi ni babi. Hanyuma nibimara kugucanga ibyago n'amakuba umuhamagara iwawe muri saro. Ese ko ari babi mubahamagarira iki iwanyu muri saro? Ko ari babi mubajyanira iwanyu kuki mu bipangu byanyu? Ndashaka kubwira umuntu washenye umuhanuzi, ndashaka kubwira umuntu wazimije umuhanuzi. Hari abo mwajimije ntibongeye guhanura, hari abo mwashenye bacecetse burundu. Nanjye ari igihe nacecetse, ariko ncecetse umunwa urandya kuko ibyo navugaga atari ibyanjye. Nari narabwiye Imana ngo sinzongera guhanura bibaho. Uzi guhanura mu iteraniro rinini abantu bakagukubita ishyi ngo ceceka twumvise. Nimugende mwomora ibikomere by'abo mwakomerekeje, kandi uhereye uyu munsi mwige gucira bugufi Imana. Imana ni wumva ivuga, kuko na gitifu turamwubararira, na nyakubahwa iyo avuze twese turaceceka. Nicyo cyubahiro tugomba gutanga. Icyubahiro duha abantu tugomba kugikuba inshuro nyinshi tugiha Imana. Kuba rero mwaranze ko Imana ivugira mu nsengero byaduteje ingaruka zikomeye. Ni nayo mpamvu ubu ngubu hari igihe Imana isigaye ikora ku kimenyane. Yefite ubutumwa buvuga ngo kuko abantu banze ukuri bazakira ikinyoma. Ikora ku kimenyane. Imana ikora ku kimenyane. Abantu bayirukanye mu nsengero igomba kugikora ku muntu ku giti cye. Ubwo iba yatangiye ku kimenyane. Ni ikimenyane. Ukajya umenya Imana yawe n'undi akamenya iye. Ariko ndifuza ko twongera kwakira Imana, tukajya tuyakiriza abiri mu mitima, tukayicira bugufi, yajya kuvuga tukayubaha. Mureke dusenga Imana. Imana itugarurire kera hacu. Kandi ndashaka kubwira abantu mwaguye mutagihanura kubera mwagushijwe n'abandi, nimusubire ku isoko. Mana y'imbabazi nyinshi ndetse n'imbaraga zikomeye z'igitangaza, tugushimiye ubutumwa bwiza bwa kera n'ubu. Tugushimiye iyi message uduhaye kuganiriza isi n'abayituye. Iyi message nigira umumaro, nizure abapfuye. Iyi message ni karabya abanduye, niyambika bambaye ubusa. Iyi message nitera abantu gusubira ku isoko, kandi abantu nibubaka ibyo bashenye. Iyi message nigirira umumaro abantu, yibica ahubwo nibagirira umumaro. Ubu butumwa ntibubu bwo kubaciraho iteka, ahubwo bubu butumwa bwo kubahindura no kubahindukirira. Mana, tugutegeye ibiganza tukwinginza aka kanya kugira ngo iyi message igeraho igomba kugenerwa, kandi igirira umumaro abantu bayumvise, bubakwe nk'izibuye rizima kugira ngo babone kubaka. Tugushimiye ko adufashije muri uyu mwanya ukabana natwe. Cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu. Amen.